Biranze wagiraga amahane yarwaye impyiko. Ku munsi umwe abyuka mu gitondo ajyanye inkari kwa muganga ngo bamupime. Mu gihe yitunganya ashyira agacupa k'inkari ku meza, maze umugore we Nyirabiyoro nawe abyuka akubura, maze akoma kuri ya meza inkari za Biranze zirameneka. Yibuka ko Biranze ari bumwuke nabi nasanga yazimena. Nibwo yihutiye gushyiramo inkari ze atarabibona. Umugabo ageze kwa muganga bapimye inkari, basanga aratwite.